Ouais, bon, bah. Je vais comme ça, moi, bébé. Où est-ce que tu as fait ça? Reba wowe witahaniye ibyo kurya ubu ngiye wunze ni iki? Gusa wa mwana we. Icyo kurya ntahanye ni iki? Ndo. Sure. Ubu se nta mavuta yo kwisiguzanya cyangwa n'itunguzanya ngo turyore? Ariko furafu, uzi ko utazava mu mwana? Aho none se ndi iki? Iriya yumvirinde. N'undi munsi muzongera kukubwira guhamagara umugabo gusa. Ushatse kuvuga ko uri umubeshi uri umushukanyi, mva sinzi icyo nakwita. Gusa wowe. Uri dayimoni imwe kuri umwe. Umuntu arifashe arambwiye ngo ninsi mu rwandiko rwandikiwe mwene Siraka sinkomoka muri uwo muryango ubwo si ibyo byamarira iki mvuga kwari urabizi rwose nta mwanzi y'untera turutse iwawe urumva ngiye ndashaka ko mfasha agaserivisi kandi koroshye kambwire rero urabizi yuko nta mata mu masaso abiri nk'igisigati ushatse kuvuga iki se urasaba iki se nkanze umbwire waka agaserivisi ubundi mbone kugutegeka mbo urabona wa mukobwa ejo twari turi kumwe nabwiye ko nzajyana muri Canada ndagira uzamujyane wenyine ujya sinamujyana mama mujyanishwe n'icyo urabona namugezayo ndagira ngo naza amashaka uzamubwira ati furafura yaragiye iburayi yayo uri indege ko numva nzabambaye umufatanya cyaha nzabambaye umufatanya cyaha ubwo nk'ubwo birasaba yuko uzashyiraho nawe umwavoka umwavoka se w'iki umwavoka w'iki hanyuma uyu muntu akoze icyaha bigenda bite baramufunga hanyuma se uri kubona nta mwavoka mfite naziburanira nkatsinda kubwira umukobwa ko nagiye hanze urumva ibyo bintu byatuma bagufunga ko rwose nimba wumva yuko atari icyanze wanjye gukora wake nkazamubwiza ukuri oya nta n'ukuri nuko rero ntabyo ukuri rwose nuko rero iyo umuntu ari gukora icyaha aba yiteguye ibintu bibiri gufungwa cyangwa kudafungwa base biransabye ok shyira biswi eshanu za mariya eshanu za mariya yeee ubundi kuki ukunda biswi z'amazina y'abamama ngano ntuzafate biswi imwe urumva uyibwira ibintu uri kumbwira ubundi uyoherereza igenda ibibwira uwo mukobwa nabyumva reka nzi nyakuzana cyara aho ngaho ndaje nyabonye fate nyakuzana nanaharamba rama urumva ayi urumva ariko reka nkubwire ukarya amafaranga yanjye warangiza ukamunteza wenda ukagenda unsebye aka gatwe nagahita nkakuraho hanyuma se biswi ngiye kujya n'iza cyangwa n'iza uruganda aho wumva ntiwumva ngakire noneho byose nzatembishwanyaguza noneho oya ndabizi nta kibazo pisi uzamfasha kubeshya nzagufasha kubeshya nta kibazo ntugire ikibazo wenda gufasha kubeshya ahubwo mukanya n'undi mushyitsi ugiye kubeshya sibyo urabona nyine mwayavase ugomba gutangira kwitwara neza mu kanya harimo iyo undi mushyitsi reka tuba tugomba kugira abashyitsi ubwo ni urusuro iki kinagaragaza ko dukaze ko turi bafite ibyo kubakira
ndongera kuguca abantu uwo mukiri uwo mushitsi naze kereka nimba arabari umuhungu naho umutiritiriga byose sasawashitsi umuhungu usege nsurwa n'abahungu yewe ako ntacyo ndakugurira indi bombo sawa Sajya ku kwezi gute hanyuma se abanyamerika ko bashyizeho idarapo ryabo barishyizeho gute nese furafura n'umunyamerika hose mukanya mwamuranye muri ari kukubesha na kari kukuganiriza na byakubwiye nta kintu kimwe yigeza mbwira rero furafura n'umunyamerika w'umunyarwanda bibaho se ko umuntu w'umunyamerika w'umunyarwanda umuntu aba umunyamerika w'umunyarwanda gute hose muko wigeze uhugama no mu ishuri uko mvuze yuko wize naba nkubeshye cyane naba nkututse cyane nariza ahubwo ndetse cyane nose kabiri kangaho mvuze umuntu afite ubwene gihugu bubiri ubwene gihugu bubiri ikintu se bibaho ibyo ngibyo kuvuga noneho furafura ni umunyamerika ni umunyamerika w'umunyarwanda wese koko azanjyana cyangwa yarambeshye furafura afite tekinoloji azakugenda ku mugongo aguhetse mpetse ku mugongo urya mvana mu rwanda akangeza muri amerika mpetse ku mugongo none se waruzi ko azakujyana muri amerika bigenze gute agoko byo se bibaho none se waruzi ko azakujyana we bigenze gute apfa n'iki se ahubwo na trump nese apfa na trump furafura ni umunyamerika umva mubwira umukobwa mwe urantangara ariko tegereza uzabonekerwa kumva ufite ikinyarwanda ntari kumva neza mufite amagambo menshi kanigendere umva mubwira ikinyarwanda cyanjye ndi kuvuga iyo uba wacyumvishe ariko uba wagiye kare ufite ikinyarwanda kidasanzwe kanigendere umva muko ngiye kununeye iyo nkubwiye ntunyumve mpitamo kukwihorera ngiye gakore nuko neye ndagushuka da furafura ni ndamukunda amaze nazitandukanye n'izinyarwanda zirororoka ikindi kandi zo urumva zikunda umuziki mbese nk'iyo ufashe ukazishyiriramo imiziki y'abene wabo nk'izaba Celine cyangwa izindi zose zituje yo ingurube iragenda ikenda kungana nawe nako nyine igakura ikaba nini furafura rwose ubwo ntari nazi kuri umunyarwenya bigeze aha ngaha oya ngerega narabyitoje narabyitoje cyane none se ubwo nibwo tuzatangira ryari none oya none se sinkweretse singizi si 40 kosho 40 rwose zizaba zigeze aha ngaha umunsi ejo ni vuba cyane nizaba zihagije uzitumije hezi ni burayi kandi uzitumize hanze yee rega izo mu rwanda ntabwo zikijijwe
Ngomba gutanga indi komande usibye ko n'amafaranga yose nari nayakoresheje. Ubundi se uri wo ukoresha angahe?
Eh, wagira ngo ni make? Miliyoni 8. Eh, miliyoni 8 zose? Eh. Okay, no, no. Kwa kutwe dufite umushinga kandi ukokomeje. Genda ushaka andi mafaranga makeya. Nange ubwo ndashaka andi makeya, twongere dukomanda izindi. Ndi wumva koko mubyeyi. Nuko urumugiye guhita nshaka ukuntu ngurisha isambu kuri makeya. Vuba vuba. Ahubwo eh, shaka miliyoni, genda ushaka miliyoni enye. Nange ndashize n'izindi miliyoni enye. None dukomanda izindi, ariko none nuko kwitonda. Nuko ugitondera. Kubita impfubyi wibwiriza kuri. Umuntu uzajya kuzingurira. Urumva? Nzajya mutegeka banza zibaze n'igipande cya batisimu. I'm going to go to the house. Chapra pura warangiza ngo sinze ubwenge. Sikigarewe. Gumurega kwa. Kandi uje ndebe ukansuzugura. Uje ndebe ukansuzugura buriya rero. Sinzi ukuntu usigaye mfata gakwa ubu none kugira ngo nzakwemeze ukuna ukurikira radio uzanyumvira ahantu bari kudepoza imyanya y'icyubahiro ikomeye nje kuba ariho njya gukora sha naho hagiye bagwa akazi k'ubuzamu ubuzamu ubuzamu akuzi kurinjije uzi ko muri iki gihugu nize none urumva nkatsinda amasomo yose ndu wa mbere mu gihugu bakavuga ati furafura bayi wa mbere furafura bayi wa nyuma mu gihugu uraka wa mbere na ku wa mbere uzi ko narangije mu ishuri ku kigo nigagaho ninge muntu wabaye wa mbere none no mu gihugu basanga ninge wabaye wa mbere bashaka no kumemba no kuntwara ndavuga ntewe ya ntago gyewe nagenda bafugiye kugwikiza amene urumva n'ugishobora ndakugurira inzoga zitaratu nziza nziza Kusikizamini wa majikana niki. Uzuko nono naru muhanga urumva mumibari. Mubijanya ni mibari. Naru wambi. Nia kuchigua. Loji shawara. Daita watu. Ahare kukakware na urgoze nuka njinishu. Kusikizamini wa majikana niki. Yura kakatuke kawa urebe nguwanyi. Mwuki nyo mamu susuguru. Sao tukwa aji. Gira enoti chume. Zavu miwombi baku mnyabe. Daya bibiririmu. Haya bibiririmu. Chujujuji inote zigihumbi. I'm going to go to the house. Is that a bit hard? Oya wizimbira reka nzikubwira ariko taza kwanga kugura iryo cupa. Bo. Arya izigihumbi. Igihumbi mukanye maze kubara uvuga yuko avuye mu bingahe. Ah gakwanga aho kivuga. Ati note 3 za 5. Urumva? Yego ni 15. Ehe. Nizinde 3 z'igihumbi. Ubwo ni 18. Nizinde nye za 5000. Gakwanga kusuzuguye. Uramfatiranye n'ubundi urangurira inzoga zanje kabisa. Urangurira nari kugisubiza. Ntago nakwanyiza ukiri umuntu utaze no kubara.
ubije ahubwo ajya kurwara kugusubiza ku ishuri kunsubiza mu ishuri kuko uracyari aka bebe na mibare muhambere gargiye wakiboryo ijye umuntu ayo yumubwire mama We'll be right back.